Muraho murakoma amashyo, gira amata nawe kuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda, nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuzi. Ibyiruka rya Mahero. Uyu mwana nabyiruye namureze mukunze, yari afite ubwenge buvanze mu bwana, nkanibaza cyane uko azaba bitinze agakura akora nabi, aho yatobya akondo gakurikiza abandi, akabaka iby'iwabo akabyita iby'iwacu. Nabyumva ngahinda nti ntabwo mbishaka, ubusambo si bwiza, ubukunze atabeshya aba yigirira nabi. Aho amariye gusoreka ingeso ye ntiyacika. Umunsi umwe ndamubwira nti subiza iby'abandi ujye utwara ibyo uhawe, icyo wimwe ugitinye. Uwo mwana uko ateye biteye agahinda, ahora yaroye neza uko akwiye kugenza. Ati ndanze kugenda ngo ntange ibyo ntunze, iyo twaye iby'abandi bakuzi bakurora, ntibaze barwana ngo bihe agaciro mu maso y'abandi, uragenda ukayora ukabita abatinya ukagwiza iby'iwanyu. Ubwo aranga arahana nkagira ngo arashyenga, naho aravuga akomeje. Ati ndumva nahaze guteshwa ibyo nshima ngo nkunde ibyo ushaka. Ubu nshobora kugenda ngashaka aho ndara, ejo nkigaba ahandi, ejo bundi ngakomeza nkagenda nkagera iyo utambona kugira ngo nguhunge amahane yawe ni menshi. Ubwo mbonye icyo cyago gikomeje imigambi yo kwigira icyohe, ndakomeza ndatota ngo none aratinya aze kumva igikwiye. Nibyo wigira byose ndabirora nkazenga, nakwitaga umwana uyu uteye igitwara agaturana neza n'abitwa ababyeyi. Ubwo utangiye kwanga uwakureze akagukuza, wamurora mu maso inyenyeri zikavumera, waba wicaye hasi uti intebe nayireke nyishingeho nanjye. Yaba agize ati jya kurora amatungo mu rwuri, ugatangira kwigira icyatwa ugafunga, yakubwira ati cyoro jya kuzana utuzi, ugafuha ukarwana ukica igiti n'isazi. Ubwo utangiye kwanga amategeko nguhaye, ubusore bwapfuye wabaye rubebe. Njye nkwise icyo ntazi, icyo ushaka kimashe. Ubwo ngubwo arazenga arababara ndabibona, arafunga ntiyakoma, bagize bati yewe ijambo riragatabwa, bahamagaye aranga, bagabuye ntiyabirya, bashashe ntiyaryama. Ubwo nyina akandeba agatinya guhinda, akiruza umuhungu mu maso ya twembi. Yankebuka ngasanga mu maso ye yombi haganje agahinda, amagambo ajya kuvuga agasanga amugoye. Ubwo abana batoya basanzwe basakuza barwana bagabuza bakandura bose, ntakebuka umwe muri bo bakahumbya bukeya. Umwe yavuga ijambo abandi bakamureba, igisubizo bashimye ugasanga gituje kitema amashyengo yasazwe mu bana. Ngeze aho nticyo mwana hamagara Mahera aza ambwira icyo ashaka. Mahera ati ndaje nkubwire icyo masha. Aza atera ibitambwe ntubanza rubaye. Ati kera nkivuka ntaramenya ubwenge nari inka mu zindi. Wahirika ngatemba, wanterura nkabyuka, washaka ko ndyama ugahereka ku buriri, ibitotsi bikayora amahero gahwikwa. Naba nakoze icyo wanga ugaterura ugahonda, amahane ntayo sinibaze na busa uko nkwiye kugenda. Aho nshiriye akenge ndakomeza nakureka, nakosa gatoya ubu inkuba zigakubita uti mbyiriye icyo ntazi. Nkakureka ugakomeza ugahata ibicumuro wakoze uko ashoboye kugira ngo akuneze. Umujinya wawe ukomeje ugaterura ugahonda, wananirwa ugatuza uti genda ndakureka. Ibyo ngibyo nabirora nti nta ngufu zanjye, mashatse agahamba nkareba aho najya hasumbye aha ngaha. Ubu ngubu ndareba ngasanga ibyo ungirira bikwiye guhosha. Ubwo wanyima imbabazi ngo nanjye nduhuke ibyo kwitwa ikirumbo no kwicara mpondo. Ndakungura inama igusumbira izindi, amahane ave mu rugo uruhuke kurwana nanjye nduhuke guhonda. Cyo nshakira impamba agatukuru gatoya ngaterere ku mutwe, mfate agakoni kanjye njye guhakwa aho nshaka, aha ngaha amacuke ibicumuro nkugirire uruhuke kubibona. Gutura amahanga bizankiza byinshi. Bizampa guhunga amahane y'i Rwanda, aho bambura umuntu abo abyaye bamurora agakubitwa umunani ngo ikawa irarumbye ngo cyangwa umuzungu yaraye rusake. Ibiboko wakubiswe n'amarira naharize ntibyatuma ntubura aho ndeba umuhashyi wampinduye imbata, uwo ni inzigo kuri njye. Amahane yo mu rugo, amahiri y'ibisonga, ibyo byose bikoranye ntibyatuma ngoheka, ndashaka kugenda. Ubwo ngubwo ndayoberwa ngo mbure icyo musubiza, ntigenda uruhuke ejo nzaba nkubwira icyo nkeka kuri ibi. Ati ngiye kuryama ndazinduka nkwibutsa impamba nakwata. Aragenda araryama nanjye ngana ku bwanjye. Iryo joro ryose sinagoheka ndara mbunza imitima. Ngashaka igisubizo nzabwira uwo mwana ngasanga kigoye. Mwita igicucu sinigeze nterura ngo mvuge ibitariho, navugaga ibisanzwe. Ubu ngubu ni nanga ko agana mu mahanga nkamwogeza cyane ngo akunda ngumira aho, ndareba ngasanga mba mwishe burundu akagira ngo ni mwiza akazapfa bigenza uko yabishima. Ngifinda uko nkwiye kugenza ibyo ngibyo amahera aba yaje. Ati: "Ndabona hakeye, ndakwibutsa ijambo naraye nkubwiye. Ni Mahero, ko ubizi ngukunda bikabije, urarwana ujya hehe? Iyo utuje ugakunda, ugaturana neza n'abitwa ababyeyi. Wabaye ukivuka, inka yanjye yari imwe, irakunda, iragorora, urakamirwa, urabyibuha, ntiwigeze usumbwa n'abinikije 100. Mahero, iyo umbereye umwana uko nshaka aho kunyaka ijambo, amafi ageze mu gihugu nkurwanaho cyane, umuruho sinawumva, nkaha ubutitsa ngo akabiri gatoha utazaha uruzingo nk'uwabuze abamurera. Mahero, iyo umpaye agahenge gatoya nkakungura inama. Nateye n'ishyamba ngo nugimbuka washatse gushinga urugo rukwizihiye, utazabura imbariro ukabura n'imiganda. Mahero, iyo utuje ugakurikiza inama neza utunama nkugira. Imishike yaracitse, amafuni ararundwa, ubwo mpinga ibijumba rubanda bakunda kubyita ubukungu. Ngira ngo utazimwa umukobwa wa naka bagira ngo urashonje, ubukungu si bwinshi. Mahero, iyo umfashije tukiha agaciro mu maso y'imuhana. Ubu ingano nararunze, ibigega biratemba, ubwo ngira ngo abatindi batagira amasambu bagura ibyo mbahaye, njye ngwize amanoti njye nkwambika neza. Mahero, iyo umbwiye amagambo anduhuraho kunca umugongo. Nateye urutoki ngo niba zitetse ujye utora agahiha agahogo kabobere. Ubu inyuma y'igikari ibitoki ni byinshi bitembana inkingi. Ubu intabo zirarunze, ibindi biroga. Mahero, iyo ugumye aha nkabona agakazana aho kwicwa n'irungu iwagiye iyo za Bugande. Nta tungo natinye ngo mara y'ubukungu utazaba umutindi. Ihene ubu ni nyamwinshi ziteretse amafizi ruhaya na sacyanwa. Mahero, iyo umfashije tukorora neza amatungo tubyiruye. Kebukurura amasake yirirwa avuna sambwe mu mivumu hirya hariya. Inkokokazi ni nyinshi z'inganda n'indayu zikunda zihuje indirimbo z'urwunge. Ziteteza zitaha zihamagara izazo zitoye agahinda zisanga amaruka. Mahero, iyo urebye ibyo ntuzi ugatuza aho kunta mu marira. Uti ngaho mpa impamba ngo ucike njye ahandi ducane dutane. Mahero, iyo unyoheje gukora mu ntagara nkaryiroha mu nda aho kwanga icyo mbyaye. Uhuruza aba bana bakureba ku jisho bakabura icyo bavuga kuko mukuru wabo wacitse bamurora. Iri tuza rikabije rikubajije icyo uri cyo, basubiza utabeshya. Itegereza umubyeyi wavunitse agutwite, wavuka akakonsa, agahinga aguhetse, akavoma aguhetse, agatashya aguhetse, agateka aguhetse. Umurinde agahinda ko kubura icyo abyaye ngo aririre mu myotsi. Mahero arasohoka asa n'ubuze ijambo, akomeza imbere yajya ku irembo. Akebuka hepfo abona urutoki, ubwo arakeberanya mu gikari abona imizinga ivuza ubuhuha. Ntihagarara ngo zitamwumva zikamucengezamo urubori. Akebura intambwe ajya mu ikawa, ugasurukwa karababiriye ndetse akazuba karamukubise, agumya kubunga agana agacucu. Muri iyo kawa y'isaso nyinshi hakabamo igiti gikuze neza cyarakabije kirizihirwa. Ururabo ruragwa, ibitumbwe bijya guhisha ntibyasigana, maze uwo mwana akibona bwangu yika bugufi ahina umugongo agishyika munsi ahamara umwanya amaso yombi ayagihanga. Umutima utekereza ibyo hirya. Ibyo namubwiye bigumya kuza. Si ibihingwa, si amatungo. Ubwo ariko akumva atameze neza, ibiti bigakomeza kujya inama. Ibyo guta iwabo ngo ajye Bugande yarabyirukanye agisohoka, maze kumwumvisha igikwiye. Icyamuvunaga ubwo ni ukuntu aza kumbwira ko yigaruye. Ava mu ikawa arinanura, acuma gato yananirwa igenda. Arahagarara atekereza, akazinga umunya akishima mu mutwe. Ngo byendeho akanya ati ndimbwa bikabije. Arakabuza ati ngiye kubwira uwambwiye ko kwigira icyohe bikwiye undi utari njye. Ngo ngane ku irembo duhura mva mu rugo. Dukubitanye amaso aratinya arahumba. Aho yavuze ikintu yashaka ko menya ajya kwicara mu nzu, njye nkomeza urugendo. Najyaga mu gacyamo kugira ngo nduhuke agahinda yanteye nganira n'abantu batazi ibyo turimo. Aho yagumye mu nzu ngo ahamane n'abandi akeberanya mu cyanzu yihina mu gikari. Ahakura agatebo ajya muri ya kawa arasoroma aragwiza agatebo arakanaga. Ngo ngaruke nje kurora uko byaje kugenda duhurira mu rugo ahatura iyo kawa. Bibonye ndashoberwa ntiyumviye rwose, agatima karagarutse aragira ngo anyurure. Ngo mbure icyo mubwira kugira ngo mushime mpamagara abatoya. Nti ntabwo mureba undi mwana uko agenza. Muricaye mu nzu aravunika mumurora, arakora mukaryama agatura uwe murimo umugono muwuhuruza. Nyina we yari mu nzu uko yakigunze agahinda kamwishe arasohoka arareba ati mbese iyi kawa yaturutse ahagana he? Ubwo yibazaga abizi agira ngo abone uburyo bwo kogeza umwana watwumviye bwangu. Mubwirana ubwira nti: "Ngaho muhembe, uyu murimo ni munini." Ubwo twihina mu nzu, duterura akabindi dushyira mu kirambi, nti: "Ngaho Mahero, cyo ngwino uyibanze, ni wowe tuyikesha." Ati: "Ndanze kubanza abakuru bakiri aha." Nti: "Ntacyo bitwaye, ari bo bakubwiye." Ayisoma yitonze, numva yiruhutse, gishyika kiratuza, amagambo arakunda, tunywa tuganira. Kuva kandi uwo munsi Mahera aba umwana uyu wumvira rwose, wakorora ati: "Ndaje." Ntibyashyize kera musabira umukobwa, barwubaka neza, babyaranye kabiri. Imibanire yabo rubanda babizi babita amahwane. Iyo agana mu mahanga aba ari imbwa mu zindi, aho kwicara nk'ubu ngo ature neza n'abatumye abyiruka. Ngibyo ibya Mahero wari ushatse kwigira icyaro, ariko akaza kwisubiraho. Niba hari ikindi nawe wibutse, watubwira aho muri comment, tukazagikoraho ubutaha. Turagushimira ko udukurikira, uzajya wibuka no kurangira abandi. Ntiwibagirwe kudukandira hasi kuri subscribe, kuzajya no kuri like. Reka dukomeze mu bindi biganiro.